Kongiye kubaye ikaze ku muyoboro ubamenyesha ibyo mutazi uko ayobotse ibyo mwibagiwe Inkwane TV. Uyu ni umwanya w'inkuru ikora ku mutima. Inkuru y'uyu munsi iragaruka ku kumenya uwo uri we, ubushobozi budasanzwe wifitemo no kwivumbura bya nyabyo. Iyi ni inkuru y'akagoma yarerewe hamwe n'inkoko imara igihe kinini mu kiraro cy'inkoko yibwira ko ari inkoko. Iyi nkuru iratwereka uko kagoma yaje kuvumbura kamere yayo ya nyayo, igafata icyemezo cyo kuguruka ikikura mu nkoko ikajya kubaho nk'izindi kagoma ngenzi zayo. Rero icara hamwe utuze kandi ugubwe neza wiyumvira inkuru ya kagoma n'inkoko. Habayeho umuhinzi mu gace kamwe ku mpinga y'umusozi. Umunsi umwe atoragura igi rya kagoma ryari ryonyine mu bihuru. Niko gufata icyemezo cyo kurijyana akarishyira mu cyari cy'inkoko ye yari mirarira amagi yayo. Inkoko nayo ntiyigeze imenya aho iryo ryari ryaturutse. Yariraririye hamwe n'ayandi magi. Igihe gikwiriye gisohoye rero, amagi yose yaraturazwe hamwe n'irya kagoma. Uwo mushwi wa kagoma wari uvutse ukurana n'iyindi mishwi y'inkoko. Byatoreraga hamwe bihiga imbuto n'udukoko, bitoragura ibinabiriye. Igihe cyose yatekerezaga ibindi byose, ariko ibyo kuguruka ntiyabibashaga, kuko yahitaga izinga amababa yayo nk'uko izindi nkoko zose ziyikikije zabikoraga. Yakomezaga kwibwira ko ari inkoko bukoko kimwe n'izindi zose. Uko ari iminsi yahaga indi, amezi agashira andi agataha, kagoma yayo yakomeje kwisanisha n'aho iri n'izindi nkoko ibana nazo. Yakoraga uko ishoboye ikijyana imico n'ingeso by'inkoko, yatekerezaga ko ari abavandimwe bayo, kandi nta na rimwe rwose yigeze ishidikanya ngo ibe yatekereza ko hari ikindi kintu iri cyo kitari inkoko bukoko. Ubuzima bwa kiraro cy'inkoko nibwo yari izi gusa, kandi rwose yakomeje kunyurwa n'ubwo bumenyi buke yari yibitseho. Gusa kera kabaye, umunsi umwe irimo itoragura hamwe n'izindi nkoko, reka kagoma yacu yari imaze kubyiruka, ibona indi nyoni yogoga ikirere iguruka mu bicu kure cyane. Ikibibona itangazwa cyane n'ayo mababa atangaje atuma inyoni ishobora kuguruka muri ubwo buryo. Yabaye nk'ifashwe n'amashanyarazi. Iti, uriya ninde yemwe? Uko niko yabajije inkoko mvandimwe zayo. Uriya ni umwami w'inyoni zose muvandi. Izina rye yitwa Kagoma. Ni kumwe mu nkoko yayisubije. Inkoko irakomeza iti, ariko kandi ntabwo ukwiriye kwibaza bene ibyo bibazo bya Kagoma. Wowe nanjye turi inkoko bukoko, kandi inkoko ntabwo ziguruka nka Kagoma. Sinzi impamvu rwose ureba ibitakureba. Kagoma yacu yumvise igisa n'ikibatsi cy'umuriro cyaka muri iyi imbere. Yumvise ibintu bidasanzwe muri yo, nayo ubwayo itabashaga gusobanukirwa neza. Gusa ntiyari ifite byinshi yabikoraho, yakomeje kwiberaho nk'izindi nkoko zose. Umunsi umwe ya kagoma yindi iri mu kirere, nanone yitegereza neza cya kiraro cy'inkoko, ari nako umuyaga uhuha amababa yayo mu kirere. Muri ako kanya kagoma yacu yumvamo ikintu kidasanzwe ariko gitangaje cyane. Nta gutekereza cyangwa kuzuyaza, kagoma yacu yarambuye amababa, iriterura amaguru yakura ku butaka. Mu buryo bwayitangaje cyane, yumvise itangiye gufata ikirere, yumva umuyaga urimo urayikoza ibicu. Yakomeje gukubita amababa bitayorere nk'uko byumvikana ku nshuro ya mbere, ariko uko umunota ushira undi ukaza, ikiyumvamo icyizere kidasanzwe. Mu buryo nanone budasanzwe itangira guhishurirwa ikintu cyihariye. Yatangiye kwiyumva ko burya bwose itari inkoko, ahubwo ko igihe cyose yamaze mu kiraro cy'inkoko yari kagoma ibana n'inkoko. Igitekereza ibyo, yakubise amababa vuba na bwangu isa n'ihunga ngo hatagira uyifata akayisubiza mu kiraro cy'inkoko. Uko kandi niko yarushagaho gutumbagira mu kirere. Ibyo nabyo byatumaga igenda ibona inkoko n'ibiri hasi byose bigenda bihinduka bito bito mu maso hayo. Kuva uwo munsi, kagoma yacu yanejejwe cyane no kumenya kamere yayo nyirizina. Yibereye inyoni yo mu kirere, ikamanuka ije guhiga no kuroba amafi ku migezi. Maze itegeka ikirere n'ubuntu bwinshi, ikuza imbaraga n'igitinyiro bidasanzwe mu zindi nyoni. Hari n'ubwo yanyuzagamo ikagaruka hafi ya cya kiraro cy'inkoko igatera akajisho mu kiraro, ariko idashobora gutekereza ibyo gusubirayo. Yari yamaze kuvumbura neza icyo yari cyo, kandi gusubira inyuma byari bidashoboka. Kagoma yari yamaze kubona neza neza umwanya wayo mu isi nzima. Yari yamenye ko umwanya wayo utari mu kiraro cy'inkoko hasi ku butaka, ahubwo ko igomba kwibera umwami w'ikirere,
kuko ari we yagenewe kuba. Turabashimira cyane kubana natwe muri urugendo rwa Kagoma yakomeje gutekereza ko ari inkoko. Gusiye inkuru hari amasomo menshi twayigiramo. Isomo rya mbere ni ukwivumbura. Inkuru y'i Kagoma rero itwibutsa ko ubushobozi bwacu bwa nyabwo bushobora kuba buhishwe munsi y'ibigaragara, ari byo twashyizwemo n'ibyo tubamo n'ibyo tubana nabyo. Ni ingenzi cyane rero kwiyemeza gufata urugendo rutoroshye rwo kuvumbura neza abo turi bo nyirizina. Isomo rya kabiri ni ukwiyemeza kwitandukanya n'ibyo dusanzwemo. Kuba buri wese mu badukikije akora ibi cyangwa biriya, muri ubu buryo cyangwa se buriya, ntibivuze ko natwe tugomba gukora nkabo. Nk'uko Kagoma yabikoze, tugomba rimwe na rimwe kwiyemeza kwitandukanya n'ibisanzwe biba byarashyizweho n'umuryango mugari tubamo. Isomo rya gatatu dukwiriye kwiga ni iry'ubushobozi nyirizina. Buri wese muri twebwe aba yibitseho ubushobozi n'impano runaka, biba bishwe muri we bitegereje kugaragazwa mu gihe runaka. Guhindurwa mushya kwa Kagoma gukwiriye kutwereka ko ari ingenzi cyane kwishakamo ubwo bushobozi no kubukuza mu rwego rwo kugera ku bikomeye tuba tugomba kugeraho. Isomo rya kane rero rirebana n'ikigare. Abo tubana nabo n'ibidukikije bigenda bigena uko twiyumva n'uko tubona ubuzima. Ariko kandi tuba tugomba kuzirikana ko atari byo bigena ubushobozi bwacu nyirizina. Urugendo rwo kwivumbura kwa Kagoma rukwiriye kutwigisha kureba kure cyane y'ibi n'ubu, ahubwo tugatumbira ubushobozi bwacu buturimo butagaragarira buri wese. Isomo rya gatanu ni ukwigira ku bandi cyangwa se guterwa akanyabugabo n'abandi. Kubona runaka akora ibikomeye bishobora kutwigisha no kudutera akanyabugabo ko guharanira gukora ibirenzeho. Kagoma yasembuye no kubona indi Kagoma yogoga ikirere mu mutuzo n'umunezero wayo. Ibi byasembuye inyota muri yo gufata urugendo rwo gushakashaka no kwivumbura. Ntidushidikanya ko iyi nkuru yagukoze ku mutima ikagushishikariza kwishakamo ubushobozi wibitsemo ariko wenda utazi. Niba ibyo byakubayeho, garagaza ko wakunze iyi nkuru, kore like na subscribe. Niba kandi yagukoze ku mutima, zirikana ko yanakora ku mutima wa kanaka maze wihutire kuyimusangiza. Ibyo iyo bigenze neza bituma bikora benshi ku mutima, natwe bikadushoboza gukora byinshi bikora benshi ku mutima. Nk'ibisanzwe twebwe turi inkorane naho ubutaha.